Umugisha iri rembo Imana izarigutabariramo. Hanyuma Imana itugirire neza. Wowe ubabajwe n'ubuzima, wowe uri mu ntambara zigiye zitandukanye, wowe uri muribaza byinshi, ariko Imana ivuganye nawe ngo ije kukuvana ku irembo. Haleluya, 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 haleluya. Twagiye tuba ku marembo agiye atandukanye, tugenda tuba ku marembo y'ubuzima, tugenda duhura, twagiye twigishwa. Ubwo mubona buriya ibyigisho by'abantu biratandukanye, ibyigisho by'abantu biratandukanye, kandi ni nako mwarimu atwigisha, abarimu baba batandukanye. Twahuye na mwarimu aratwigisha, ariko buri wese agira mwarimu we. Rero natwe twabaye ku irembo. Ayo marembo twabayemo, uba ku irembo inshuti zikageraho zikakuvaho, uba ku irembo ukageraho ukarwara amavunja, uba ku irembo ukageraho abantu bakaguhunga, uba ku irembo ukageraho ucunga kotsi gacumbye kugira ngo ugende urebe yenda byibuze ko bakugirira neza, bakugaburira ukabona ipura y'iryo joro rimwe. Umuntu aba ku marembo agiye atandukanye, ariko Imana ishimwe, ayo yose ni amarembo. Hanyuma ayo marembo twabayemo, ariko turashimira Yesu yagiye atwimana, akatwimana ibintu bikagenda neza. Ayo ni amarembo twagiye tunyuramo. Aleluya, Imana ishimwe. Hanyuma tumaze kuba muri ubwo buzima bw'ayo marembo agiye atandukanye, hari ahantu ujya batagira iyerekwa. Iyo umuntu adafite iyerekwa ntiwamurenganya, ushobora gusuhuza akakwihorera kandi atari uko yakakwikirije. Petero na Yohana rero bari bafite iyerekwa, bari bafite amakuru muri bo. Hari icyo ijuru ryari ryaraye ribabwiye, hari icyo ijuru ryari ryarababwiye mu minsi itambutse. Kwa kundi Imana ibwira umuntu, kwa kundi nawe yakubwiye, ugira ngo nubwo uri ku irembo se hari icyo Imana yavuganye nawe? Ugira ngo nubwo uri ku irembo ijuru si ryavuganye nawe? Haleluya, haleluya, haleluya. Hanyuma iri rembo turibamo, ariko reka mbanze mbabwire abantu muri mu marembo: nimukomere. Murimo kujya kuburana mukaburana mutsindwa, nimuhumure, kubera ko nta bushobozi ufite nuko byagenze. Ihangana, ayo ni amarembo, nimukomere cyane. Imvura iragwa ikagusanga kuri iryo rembo, izuba rikava rikaguhitiraho, imvura ikagwa ikakunyagira ikaguhitiraho. Haleluya. Inzara ikaza ikagusanga. Imana ishimwe. Ukaba mu buzima bubi. Imana iduhane umugisha. Ndagira ngo mbabwire ngo Yesu aje kubavana kuri ayo marembo mumazeho iminsi. Yesu aje kubakura kuri ayo marembo. Nari ndimo mvuga ku irembo. Hari igihe umuntu aba mu buzima bwo kuba ku irembo, watambuka abantu bakabona ko udafite ishusho nk'iy'abantu, wagenda abantu bakabona yuko udakwiye kumera nkabo. Imana ishimwe. Kubera ko imyambaro wambaye ntabwo igaragaza yuko wagira ishusho nk'iy'abantu. Abakubonye rero bagusuzugurira mu isura urimo, ariko ihangane, iyo sura bari kugusuzuguriramo ni irembo uhagazeho. Iryo rembo Imana iraje irikuvaneho, iryo rembo Imana iraje irigutabariremo. Komera ushikame mwene data, komera ushikame wowe ubabaye, komera ushikame wowe intambara zarenze, komera ushikame wowe ubona urugamba rwakomeye. Amena. Imana iduhane umugisha, Imana itugirire neza. Iryo ni irembo. Mana we, ukoze imyaka irenze 10, ukoze imyaka irenze 20, ukoze imyaka irenze 30, ukoze imyaka 30, ukoze, urakoze. Haleluya. Nta mpinduka, nta gihinduka. Ku bwawe wumva wakwikorera, ariko ntushobora kwikorera kuko uri ku irembo. Humura, Imana iyo igiye gukora igitangaza umunsi umwe yagikora, nawe ukibera ukikorera nk'abandi. Imana iduhane umugisha. Iryo ryose ni irembo muhagazemo. Imana ishimwe. Haleluya. Wowe uteze amatwi iki kiganiro, humura ukomere, ayo yose ni amarembo. Muzaba mu buzima bwo kuba mu buzima bwiza, igihe nikigere namwe muzikorera, ntabwo ari uko bizahora. Muvuge amina cyane. Ayo marembo Imana izayabakuramo, ayo marembo uzayahagurukamo. Imana ivuganye nanjye. Nanjye, wowe ufite intambara zigiye zitandukanye, Imana iravuze ngo wowe uri ku irembo, washatse ibyangombwa byo kujya hanze, warabibonye ariko ntabwo wari wagenda, byaranze, iryo ni irembo. Uri gushaka ibyangombwa bikwemerera kugenda hanze, urabibura, iryo ni irembo. Urasenga, wabonye uburyo ushobora kwiga, ujya kwiyandikisha biremera, ugomba kwiga nk'abandi, ibyo byose byaranze, iryo ni irembo. Haleluya! Kuba uri muri ubwo buzima, Imana ishimwe, ni irembo. Ndagira ngo nkubwire ngo ayo marembo, ibyo byiciro byose ni amarembo muhagazemo, Imana izayabahagurutsaho. Ariko Imana, ngewe nubwo mbabwira ngo izayabahagurutsamo, ntabwo ari kera, ahubwo we dufatanije kwizera, twizere ko iyo azuye kiriya kirema kikagenda, ari ije kuzura ibyawe. Niyo ivuze ngo iryo rembo iriguhagurukijemo. Haleluya! Imana iduhane umugisha. Imana we, uri mu buzima bwo kuba mu irembo, iryo rembo Imana iravuze ngo rihagurukeho. Haleluya! Imana irantumye ngo iguhagurukije kuri iryo rembo. Akira kuba mu buzima bwiza, akira kuba, aleluya, akira guhaguruka kuri iryo rembo. Akira abana bawe bavuye mu mashuri, bava mu mashuri nyamara bari atari bavuye mu mashuri, si uko bari babuze kwiga, bari bafite ubwenge, ahubwo iryo ni irembo. Haleluya! Imana iravuze ngo iryo rembo Imana iriguhagurukijemo. Mwe, Imana ishimwe, mwebwe dufatanije kwizera, ufite abana barangije kwiga, nta kazi bafite, Imana iravuze ngo tuza uku kwezi kwa 11, ku kwezi kwa 12, twizerere muri iri jambo, Imana yakoramo igitangaza ugashima Imana. Imana iduhana umugisha. Iryo rembo Imana iriguhagurukijeho. Iryo rembo, urwaye imyaka myinshi, urarwaye byaranze, ntawe utivurije, wambutse ibihugu ujya kwivuza mu bihugu bigiye bitandukanye, nyamara byaranze. Imana iduhana umugisha. Nyamara rero nubwo byanze, ahasigaye utegereje Yesu, utegereje guhura na Yesu. Iryo ni irembo. Imana iravuze ngo iryo rembo iriguhagurukijeho, irikuvanyemo, nawe icara ushikame. Haleluya! Wagiye mu bihugu byari bitandukanye ushaka ubuzima, byaranze, ujya hirya no hino uri gushaka ubuzima, byaranze. Ariko Imana irambwiye ngo wowe uteze amatwi iki kiganiro, wowe uri ahantu hagiye hatandukanye, Imana ishimwe, wowe uri mu bihugu bitandukanye, wowe unkurikiranye kuri Dawidi TV, emera gusengana nanjye iri sengesho. Imana iravuze ngo iguhagurukije kuri iryo rembo. Irembo ryo kutagira akazi riguhagurukijeho, irembo ryo kutagira urubyaro iriguhagurukijeho. Akira guheka, akira gushyira imugongo nk'abandi. Imana ishimwe. Irembo ryo kuba ahantu hamwe, Imana iravuze ngo uyu mwaka niwizera, undi mwaka uzabona Imana y'amezi 2. Reka tuyizeremo, dufatanye gusenga. Amina. Iyi Mana izakugirira neza. Iravuze ngo tuze umutima. Imana iduhane umugisha. Iri rembo Imana iriguhagurukijemo, iri rembo ryo kutagira ubuzima nk'abandi iriguhagurukijeho. Uhora mu bitaro, Imana ishimwe, iri rembo Imana iriguhagurukijemo. Ibihugu warabigenza ushaka ubuzima, byaranze, iri rembo Imana iriguhagurukijemo, iravugana nawe. Imana iguhagurukije kuri iryo rembo. Imana yantumye ngo nze nkubwire, iguhagurukije kuri iryo rembo. Wowe uteze amatwi iki kiganiro, iyahagurukije kiriya kirema cyari kiri ku irembo ryitwa Ryiza. Ntabwo amaboko yayo yigeze aba magufi, ntabwo amaboko yayo byigeze byanga, ahubwo Imana iravuze ngo iguhagurukije kuri iryo rembo. Aleluya! Imana ishimwe. Mwebwe muri mu bihugu bigiye bitandukanye, ibahagurukije kuri iri rembo. Ni Imana yantumye, Imana yantumye kuri buri Munyarwanda wese. aho aherereye, ndetse si Abanyarwanda gusa, abantu bari mu bihugu bigiye bitandukanye. Imana yambwiye ngo muri ku marembo, ayo marembo muyahagurutseho. Na sinzi uburyo urihagurutsemo, ariko Imana yantumye ngo nkubwire ngo iri guhagurukijeho. Wowe uhora urwaza, wowe uhora ubyara bapfa, wowe uhora mu ntambara, wowe uhora mu bigeragezo, haleluya, Imana iguhagurukije kuri iryo rembo. Hanyuma ubwo iri guhagurukijemo, twabonye Imana yagiye igirira neza abantu. Imana yigeze itabara umugabo bitaga, yigeze itabara umugabo bitaga Hezekiya, ngo yari arwaye. Birashoboka ko abaganga bose yari yarabagezeho, aho byari ngombwa yari yarahageze, nta yarageze, ariko birangije biranga. Ndagira ngo mubwire ngo Imana iguze n'umuntu w'umumaro, Imana iguze n'umuntu ugifite umwuka w'Imana, Imana iguze n'umuntu ukivugira Imana bikemera, Imana iguze n'umuntu ugifite ugisoma ijambo, Imana iguze n'umuntu, aleluya. Icyo gihe Imana ituma umuhanuzi ngo: "Genda ubwire Hezekiya ngo arage iby'inzu ye kuko birarangiye." Ariko warangije ahindukirira ivure. Ibuka iminsi twagendanye, wibuke iminsi twabanye, hari icyo wavuganye nanjye. None rero Imana ishimwe. Umva rero, Imana irangije ngo yongera gutuma wa muhanuzi wayo ngo: "Genda umubwire ngo ntabwo agipfuye, ahubwo kubaho kwe nzongeraho indi myaka yo kurama." Ndagira ngo nkubwire ngo nawe rero Imana ikugirire neza. Hezekiya n'irembo yarahagazemo, nawe rero n'irembo urimo. Ntabwo nzi imyaka urwaye, ntabwo nzi igihe umaze, ntabwo nzi igihe uko bimeze, ariko Imana yavuze ngo iguhagurukije kuri iryo rembo. Hanyuma Imana iduhana umugisha. Reka dusengane iri sengesho, ubwo mwakire neza ijambo ry'Imana, ariko mwumve ko ubu butumwa ari Imana yabumaye ngo mbugeze ku Banyarwanda, ndetse n'abari mu bihugu byo hanze bigiye bitandukanye, n'abari mu bihugu bitandukanye bashobora kwizera Imana ishobora byose, ko Imana ibahagurukije ku irembo bamazeho iminsi. Reka dusenga Imana. Mana yacu, turagushimiye. Nsengeye abari kure na hafi, impande enye zigose y'isi yose. Dusengeye abari mu bitaro bigiye bitandukanye, abagiye, abari kwivuriza mu bihugu bigiye bitandukanye. Ukore ku burwayi bwabo nk'uko uvuze ko ari irembo bahagurukijeho, ubahereza ubuzima. Turagushimiye rero ko ubyumvishe kandi ubikoreye buri muntu wese ukwizeye. Ni mu izina rya Yesu, amen. Nawe ubutaha, Imana ibagiriye neza. Twongeye kubasuhuza kuri Dawidi TV, mwe mukunze kudukurikirana. Imana iduhana umugisha. Abaherereye mu mpande zigiye zitandukanye, twongeye kubifuriza ngo amahoro y'Imana nabane namwe, Imana iduhane umugisha. Reka dusenge Imana kugira ngo twongere dukomeze mu kiganiro. Mana Data wa twese, turagushimiye. Uri umukozi w'umuhanga, uri intwari mu ntambara. Bana natwe muri ibi biganiro, ubitegeye amatwi wese aba ari we umuyobora. Tugushimiye kubyumvise, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe, Imana iduhane umugisha. Twongeye kubasuhuza, mwaramutse, mumeze neza, mwiriwe neza. Tuguma kubifuriza kugira ngo mugume guhirwa, mugume kugubwa neza, kandi Imana y'amahoro ibishimire. Imana itugirire neza kandi yongere kutwambika imbaraga. Twongeye gusenga, Imana iduhane umugisha nk'uko tugumye kugenda tubana mu ijambo. Nigeze nasoma ijambo rikomeye, Imana irangije, nubwo umuntu atabasha gusobanukirwa, ariko mu ijuru hari Imana. Haleluya, haleluya, Imana iduhane umugisha. Twasomye inkuru z'abantu bagiye bakorera Imana mu bihe byari bitandukanye kandi bakagenda babona Imana. Imana ishimwe. Sinzi uburyo wowe waba uri gukorera Imana mu gihe nk'iki ngiki abagenzi bajya mu gihugu cyo mu ijuru. Ntekereza ko ibi bintu bamwe barimo barabigendamo gake, abandi barabirambitse, ariko komera. Igihe kimwe ngo ku irembo ryitwa Ryiza hahoraga ikirema, ariko Petero na Yohana binjira mu bihe byo gusenga, barimo barigendera, barangije bagera kuri cya kirema. Yesu ababonye, icyo kirema kibonye abo bantu, cyari gitegereje ko bagiha, gitega amaboko. Mu gihe cyari giteze amaboko, ngo ni ubundi Petero na Yohana bajya mu mwuka. Bari bizeye Imana, aleluya! Bari bizeye Imana, Imana ishoboye byose, kandi bari bumva ko uko byagenda kose Imana irumva ko uko byagenda kose Imana irabagirira neza, umva ko uko byagenda kose, umva ko uko byagenda kose Imana irabagirira neza. Amen cyane. Icyo kirema cyari cyumva ko giteze amaboko kigiye guhabwa, ariko nticyamenya ko Imana ari gifiteho umugambi mwiza, aleluya! Umugambi w'Imana ukomeje ku buzima bw'abantu bari kubaha Imana. Nyuma Petero na Yohana binjira mu mwuka. Barangije kujya mu mwuka, barangije barakibwira ati: "Rero ntacyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu." Amen cyane. Wowe sinzi nawe, hari igihe waba uteze amaboko, hari igihe waba umaze imyaka myinshi uteze amaboko, hari igihe waba uyimaze ufite ubumuga, hari igihe waba uyimaze nawe ubona byaranze, ariko nongera kukubwira ngo mu buryo bwo gusenga, iyo twasenze, iyo twabaye maso twasenze, Imana itugirira neza cyane, kandi Imana itwambika imbaraga. Imana ishimwe. Barangije bajya mu mwuka, arangije barasenga. Mu gihe bari basenga, ikirema kirizera, kigiye kubona kibona kiragiye, kibona kirahagurutse. Nonge nkuzaniye, nanjye nkuzaniye ijambo. Wowe uherereye ahantu hagiye hatandukanye, uri kubona nta buryo, umaze igihe kirekire uri kubona nta butabazi, ariko nawe mu kwizera Imana iravuze ngo iguhagurukije kuri iryo rembo umazeho iminsi cyane. Ati amen. Imana ishimwe. Iguhagurukije kuri iryo rembo umazeho iminsi, iri guhagurukijeho. Iryo rembo rimazeho iminsi, ariko nubwo urimazeho iminsi, birashoboka yuko utari wagahuye na Yesu. None rero Yesu arimo araje uyu mwanya. Umva uko Imana intumye kukubwira. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo wowe uri ku irembo ry'ubusore, ku irembo ry'ubukumi, ku irembo ry'ibigeragezo, ku irembo ryo kwicwa n'inzara, ku irembo ryo kwamburwa ibyawe, ku irembo ryo gusuzugurwa, ku irembo ryo kuburara ukanabwirirwa, ku irembo ryo kutagira ijambo, ku irembo ryo kutagira akazi nk'abandi, ku irembo ryo gushaka ibyangombwa uzi ko ugiye kujya hanze nk'abandi bikarangira bidakunze kugenda, iryo rembo Imana iravuze iri guhagurukijeho. Nyamara iri guhagurukijeho ntabwo ryari rikoroheye, ryari rigukomereye, ntabwo ryari rikoroheye, wabyukaga ukumva birakomeye. Ariko Imana iravugana nawe muri iri jambo ngo haguruka kuri iryo rembo mu izina rya Yesu. Haguruka kuri iryo rembo mu izina rya Yesu, rihagurukeho kuko ariko Imana ivuganye nawe. Imana ishimwe. Hanyuma iri rembo ndimo mvuga, Petero na Yohana barahageze, barangije ikirema cyari kimaze iminsi kiririmo. Amen. Ariko nawe umva rero, umaze iminsi uririho, nturahura n'umuntu uri mu mwuka w'Imana, nturahura n'umuntu wasenze, nturahura n'umuntu ufite amavuta y'Imana. Uyu muntu iyo afite amavuta y'Imana, atari ibyo gushakisha, agihamagara Imana agahita yumva icyo Imana ivuze. Imana ishimwe. Imana. Itugirire neza. Mwifurije kugira ngo Imana iguhuze n'umuntu urimo neza. Mwifurije kugira ngo Imana iguhuze n'umuntu wasenze, aleluya, umuntu ufite amavuta, umuntu ufite ibihe, umuntu watumwe n'Imana. Aba bagabo bari bagiye batumwe n'Imana, haleluya. Barangije baravuga ati: "Hari icyo Imana ivuganye natwe ngo tukikubwire." Imana ishimwe. Aravuga ati: "Rero iryo rembo nubwo rihagurukijweho, ariko Imana iduhana umugisha. Nawe Imana yakugirira neza, ikakwambika imbaraga." Uku kwezi kwa 11 turimo, uku kwezi kwa 12 turimo, Imana iguhuze n'umuntu, iguhuze n'umuntu w'umumaro. Imana ishimwe. Iguhuze n'umuntu ufite amavuta, iguhuze n'umuntu ufite ibihe muri we, iguhuze n'umuntu utari ugushakisha. Haleluya, Imana iduhana umugisha. Arangije rero, aya marembo tujya tuyabamo, tukayatindamo. Imana ishimwe. Ngo arangije arasenga. Iryo rembo rero, ikirema nticyabona ibyo cyari cyiteze, ariko kibona ubuzima, ubuzima buzakibeshaho igihe cy'iteka ryose. Icyo kirema kibona ubuzima, kirangije cyambara imbaraga. Mvugira ngo amina. Buriya rero nta kintu cyiza nko guhura n'umuntu, umuntu Imana yagutumyeho. Ego ko Mana rero, nubwo uryamye mu bitaro igihe kirekire, Imana yakohereza marayika. Wagize ngo marayika se azava mu ijuru? Imana yakoresha umuntu akaza akavuga ngo: "Umva uko Imana ivuganye nanjye." Rero nanjye Imana yakuntumyeho ngo nkubwire ngo ukomera. Ntabwo ari wowe uzahura mu ntambara, ntabwo ari wowe uzahura mu bibazo, ntabwo ari wowe. Imana ishimwe. Ahubwo Imana ivuganye nawe ngo iryo rembo iri kuvanyeho, iryo rembo ry'ubushomeri, iryo rembo ry'ubuzima bubi, iryo rembo ryo guhora urwaza, iryo rembo ryo guhora ubyara bapfa, iryo rembo ryo guhora utwita zivamo, iryo rembo ryo guhora, iryo rembo Imana iri kuvanyemo. Nyemerera tubane muri iki kiganiro. Burya ntabwo Imana ivuga mu byiciro bigiye bitandukanye. Iyo umuntu afite amatwi yumva, arabyumva. Nanjye nari nkuzaniye iryo jambo. Imana yambwiye ngo nze ndikubwire. Ndagira ngo rero uryumve neza. Iryo rembo ryo kubona bakuru bawe bashaka bakagusiga, barumuna bawe bashaka bakagusiga, iryo rembo ryo kubona wigana n'abantu, abantu bakabona akazi we ntukabone, iryo rembo, ndagira ngo tuvuge ku irembo ryaratuzengereje. Mugira ngo amina cyane. Ariko nubwo ryatuzengereje, ndagira ngo nkubwire ngo nkuzaniye ijambo. Hari icyo Imana yakuntumyeho. Iryo rembo, wowe ufite ibintu ku mipaka, wabuze amafaranga yo kujya kubikuzayo, ariko umva, ni irembo uhagazeho. Imana ishimwe. Wowe uri gucuruza uhomba, iryo ni irembo. Uri kugenda nturi kwakira nk'abandi, ariko wakwibaza, wasenze, ntacyo utakoze, urafasha, ni irembo wari umazeho igihe. Ubwo ari irembo wari umazeho igihe rero, umva icyo Imana ivuganye nawe. Amena cyane, tuvuge amena cyane. Imana iravuze ngo nubwo ari irembo wari umazeho igihe, ariko uyu munsi wa none ije kuri kuvanaho. Turi kuvuga ku bantu Imana yagiye ivana ku marembo, kandi ayo marembo nubwo bimeze bityo, Imana itugire neza. Iryo rembo rimazeho igihe. Waba uri umusirikare ukomeye, iryo rembo ririho. Waba uri umupolisi ukomeye, iryo rembo ririho. Waba mbese waba uri umuntu ugize, waba guhera ku nzego hasi kugeza ku rwego rwo hejuru, nta muntu utagira irembo. Ariko nubwo mufite amarembo, nimukomere cyane. Nubwo mufite amarembo, nimukomere cyane. Imana yambwiye ngo nze mbabwire mwebwe muri mu mpande enye zigose igihugu cy'u Rwanda, ndetse muri mu mpande enye zigose isi yose, mu bihugu bigiye bitandukanye, muri ku irembo. Amen. Impamvu muri ku irembo, muba mufite za mission. Murabona abantu mwagiye mubana, cyangwa abantu mwagiye mubana mukaba mu buryo bugiye butandukanye, Imana ibatabare. Ariko basi nimukomere cyane. Imana iravuze ngo nawe komera, nawe uzagenda nk'abandi. uzambara imbaraga nk'abandi. Imana ikuvanye kuri iryo rembo. Wowe uteze amatwi iki kiganiro, uri ku irembo ritakoroheye, ariko iri rembo Yesu aravuze ngo aje kurikuvanaho. Amen. Ndagira ngo tuvuge ku irembo. Imana ishimwe. Biragatsindwa kuba mu buzima bubi ufite abantu bakabukuvanyemo, ariko ukanga ukabugumamo. Aleluya, Imana ishimwe. Iri rembo rero, ndavuga ku bantu Imana yagiye igira neza, bagiye basenga bakava ku marembo. Nyamara aya marembo twayasuzuguriweho, aya marembo twayambariweho ubusa, aya marembo twayavugiweho nabi, aya marembo abantu bayadusuzuguriyemo. Aya marembo Hana nawe yayabayemo. Hana ku irembo ryo kutabyara, ariko hari icyo yari yaravuganye n'Imana. Hana ku irembo y'uko yari afite mukeba wari umukina ku mubyimba, ariko aba ku irembo. Imana ishimwe, Imana iduhana umugisha. Hano iri rembo yabayemo byari bikomeye. Mbese nawe biragukomereye? Hana ribaho, arongera ribaho, ariko ryari irembo. Iri rembo rero nta muntu utarigira. Abakomeye bararigira, aboroheje baribamo. Mbese ubuzima urimo bwose bukwemerera kubanza kunyura ku irembo. Haleluya. Hano abaye ku irembo atabyara, ariko muri byose ndagira ngo mbabwire ngo ubuzima waba urimo bwose uzaca ku irembo. Ntabwo uzaba mu buzima bwo kunezererwa utanyuze ku irembo. Imana ishimwe. Aya marembo agiye atandukanye. Abanyeshuri bamwe bagiye mwiga mukarangiza, ariko bigoye, ari ugupfundikanya, ryari irembo. Nubwo muri no kubura akazi, ni irembo. Nubwo uri kwibaza impamvu utameze nk'abandi, ni irembo. Morodekayi rero nawe yaribayeho, aba mu buzima bwo kuba ku irembo, iryo rembo rituraho, Hamana amugendaho. Aleluya. Hanyuma yo kuba ku buzima bubi, Morodekayi yagiye ategura ibiterane. Igihe kimwe mu kubitegura, nta rwego uzageraho utanyuze ku irembo. Ariko ngewe nkuzaniye ijambo rivuga ngo Imana iguhagurukije CHK. Ibyo bitaro urimo ni irembo wari urimo. Imana iguhagurukije nubwo utari ufite ubwumvikane n'imiryango. Imana ikuvanye kuri iryo rembo, ni irembo wari umazemo iminsi. Haleluya. Ubwo bukode umazemo igihe ni irembo. Amina cyane. Imana itugirire neza kandi twambike imbaraga. Ndagira ngo mbabwire ngo nimukomere kandi mwambare imbaraga, nimukomere kandi mugume murwane urugamba bucece. Ayo yose ni amarembo, kandi Imana yemeye ko tuyabamo. Bantu muteze amatwi iki kiganiro, wikwinubira irembo urimo, wikwinubira aho uhagaze. Ni irembo Imana yashatse kubamo. Aleluya. Erega si uko utazi gusenga nk'abandi, si uko ubuzima utabubamo ngo unezerwe nk'abandi, ariko Imana yemeye ko uba muri ubwo buzima. Imana iduhane umugisha. Ndabakomeje, Imana ibagirire neza kandi Imana ibanyambikire imbaraga. Haleluya. Turimo tuvuga ku irembo, twahagurukiye ku ijambo Yohana na Petero, uburyo ikirema cyari kimeze. Rero ndagira ngo mbatangarize yuko nubwo amaboko yawe arambuye utegereje kureba uko baguha, ariko tegereza nawe Imana ikuvaye. Iravuze ngo iguhagurukije ubwo bumuga, iravuze ngo haguruka mu izina rya Yesu. Imana iguhagurukije muri ubwo bumuga mu izina rya Yesu. Iri rembo mutangarije Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Nuramuka ukurikiranye iki kiganiro cyose ukakirangiza, mbese urahita ubona impamvu utagomba kugwa kuri iryo rembo. Aleluya. Iryo rembo ntabwo ugomba kurigwamo. Imana iduhana umugisha. Ahubwo ni ubuzima Imana yaguteguriye ugomba gucamo. Imana ishimwe. Njyewe ndimo numva nejejwe n'Imana. Umuntu aba ku buzima bubi, umuntu mbese birakomera, ariko Imana ikamukura ku irembo. Haleluya. Imana iduhana umugisha. Kandi Imana idushyigikire, kandi Imana iturwanirire, kandi Imana itwambike imbaraga. Iri rembo ntabwo uzarigwamo, iri rembo ntabwo uzarisohokamwo amahoro. Iri rembo, humura, ni ubuzima Imana yaguteguriye ugomba kunyuramo. Ariko ndaguta.